mukobwa araza mwakira mu gitanda kandi none ko yakuntu byo binabyumva bishaka nuko nuba wa mukonfiye ngo ejo mu gitondo zuko kuza kuri tele ngo mpite nkukinisha kandi byo nabikunda yumva kinene nuko ibera umusaza tuzana kenda kagufi Ntago wamubwira ngo tuzana utwenda tufufi rwabisa azambaye uri sex ahubwo mwino mizo garamagoro ngo nuze ngo nagiye kare sushiramo Nawe gatagusuza ngo irambabura. Ntuzaragize Micky karavuga ngo yayiboneye undi mugabo ngo ugiye kumukorera igihe ngo muri America ryisa ufatanye se ngo ngiye kukuniga ngo nayo aragiye ngo nange ngende ugiye kunigira ngaha amutuka ku babyeyi. Ya kabora abantu bagafashe nka planka kandi kare akantu kari riyo. Kare kanyako. Kubera ko bari muri mu minsi ya planka abantu bakabonye abafashe nka planka. Kandi umuntu wagafashe kare ka video yari umuntu yari aro hafi mu nzi n'ibisanzwe. Abona bari mu misiri tuvuga ati ka fata video. Mikavuga ati je mu diaspora nyina bivuga nka ari black kuko je skone wona dasanga mwizera n'iki ati gikobwa ubu ni byanyabyo baga ati kuna kugize umusani wa ba diaspora bari barakubari bakuzi nta gushaka kuri cano yange barakumenya ngo giye gukorana ngo bukwe ibintu byanje wari ibiki amufata mwizo ngiye ukuniga komite nshika igihugu ngo nayagona we yagicisa aragenda bamaze kuraruka utsiko umukobwa na gufata ku nguvuzo Ese ugurumva bakurekira mu cyumba wenda mu gihe korase nenge mujya mu cyumba. Bakagurwa gato ya hanze kuri no mukoga mu cyumba ngo kandi muri tego. Saga kamu gaso. Saga kamu gaso je da gaso. Ah jara kaza bro. Yes, rekanyirije basu ndetse mbifurize komeza kuvuga neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo mukomeze mukore subscribe menshi kugira ngo amakuru tubagezaho nazajya bacika cyangwa se amakuru tubagezaho nazajye muzajye muyatangwa nyitwa muhire Jason nyimukaje mukujya mu bana bigano bitandukanye aho nangira suza abantu bari mu Rwanda suza abantu bari hanze y'u Rwanda suza abantu bari muri diaspora babwira ngo namwe turakunda kandi dukunda n'itekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu turi kumwe na murundi Pishane tenziza. Eh ku ingofero yo nziza. Makamake. Ku ishati nziza. Ahubwo tuno. Ahora cyeye. Ku bikomo byiza rwose mbona bigaragaza ni drapo ryiwabo. Mwandi wacu. Meze neza. Cyane fresh na shime mana bro. Abantu bajya bibaza njya ndiba muri commentaires z'amafilme yawe abantu bakibaza ngo murundi wo muri filme na murundi wo mu muhanda. Naho no batandukanye. Ono kwa ku muhanda ugaragara ngo no nk'umuntu w'umustari wa danje ariko no muri filme abantu none bakabona yabyo ubustari none nago ubo birimo nyine buri ya muzo musanzwe kintu yugikora yego mu gihe ukirimo banyiracyo bakivuyemo naho ba wa umuntu wundi zino mugambira abonye mu abantu ba acting ari abasaze nese bari ngo bansabe nabande ko muwaze muri cinema niko muwaze muzo musanzwe wapi Hako nsabe no muzo musanzwe ari giye umureba nyine ukabona ko arimo akantu kubunye cyaro Ubugoje nago njya bubora ukabona ko arimo akantu nyine nago kabuza nyine kakaniki ko mu ishuri ko yatoragwe mu ishuri ariko ubona ko arimo akantu kubunye cyaro ko byaho giye abantu benshi barambira ko muri sinema muri nyakso example bandi serie cyane ariko muzo musanzwe nk'abwo ndi mbafite ubugoje sinzi ariko nawe ubibona Ahubwo ushobora gusanga ahubwo muri mu buzima busanzwe akenshi uri umuntu ucecetse mba noje ariko muri filime ukunda gucyocyorana kakaba ariko kazi nahawe umva ugomba gucyocyorana kabisa ariko kazi nahawe duheruka gukora ikiganiro ashize igihe tuganira umbwira ati nubwo wenda nyigize mu Rwanda cyangwa se nubwo nyiri mushyashya wenda muri sinema nyarwanda atari ko ndi gushakisha uburyo nakora kugira ngo nubake karizeze ko bizakunda uyu munsi noneho ubigeze ku iyi stage sha urebye uko bucya niki imana heza gira yego niki imana zamura utescalate unzamura hejuru mwesike nkomeza nyabona buke mu minsi zandi hejuru cyane ubwo igihe aho duherukana nari wa muntu nshobora kuba nagenda mu muhanda kugira ngo umuntu amenye ngo nkora iki kandi akamwibwira cenka mureka ibyo nkora
Ariko no saha wenda shobora kuba batanzi iwanje ugiti cyanjye ariko muri projet zindi ngaragaramo cyane baranze ndagenda sinahura n'abantu 10 basi nta numwe uramenye. Urumva muri Kigali nshobora kuba mfise nk'abantu 100 cese abantu 1000. Ndashaka ko mushaka guhura nabo bakavuga ati uramutura muzi yakina filme cyangwa se akina comedy. Nibyo byaraje. Uyu munsi noneho tureka turebere hamwe noneho mukazi ukora akajyanye no gukina filme. Uyu munsi turakubona kwa Kiramani ejo twabibonye tutakukikubonamo tubona uri kwa Nyakso byagenze bite? Okay, ari ibintu bitagiye ari mu buzima buri yabamo impinduka. Shobora kuba wenda uraha ejo ukabura handi. Shobora kuba nuye kimisaga ejo nkanuye gikondo. Banze imagine se niko yakeye mutse kuba nimutse n'abakimisaga n'agi gikondo shobora kuba nashwanya na nyir'ibyondo cese nyir'ibyondo ashobora kuba yandenganyije akaba atanshakiwe shobora kuba hari ikintu nahurijeho na nyir'ibyondo ko nta muntu upfa kugenda mbira mipango yego iyo ubonye byanze urahindura ubwo rero no muri sinema ndakeka natangiye nyina kwa Kiramani no mu bundi butazwi ariko nabo nago byakomeje kugenda neza ejo bundi nabikomojeho cyane ngo ntago yabyishimira ariko no wabyishimira utabyishimira ntagi wawe nacyo nakintu wazumbwira niba navuze ikintu nakintu mbeshe yego nagututse nakubeshye ngomba kukivuga ko kire yego mu gihe ntagi wawe nta mpamvu yo gutinya ntakintu yabigize njyewe ejo bundi na minsi irenze na munsi umwe cyangwa se amasaha 24 nashize ngiye kubona mbona hari ikiganiro cya gisohotse kinafite titi rikomeye cyane ariko mbona banditse ngo Kiramani ngo ngurimbwa ndavuga man yari titi ziba kuri YouTube nayo yanditse titi yakabije kuko nakerebye man yari titi nyine ubona ko nyine zifitemo ubuntu byahita ngo ziryana kwa kuri ubona imbwa ko bati imbwa iraryana nagari imbwa ahubwo ni ngiye ngakwegeza kubivuga ngo ndi imbwa ariko hari amajambo tuba dufise yo kuvuga twavuga ugasanga ubu bwa bwahindukiye uwari imbwa yabaye ihene uwari ihene yabaye imbwa yego ubwo nahise nibaza ngo ese ubundi kubona kikubona kwa Kiramani ho byagenze bite uyu munsi ndakubona kwa Nyakso ejo nkakubona kuri filime zawe nk'uko usanga uzikora byagenze bite kwa Kiramani okay mbere kugira ngo ubaze ngewe kutakimbonamo muri cyagiye wabonamo ninde wundi uri kubonamo nagiye mbona abagenda ariko kubera ko ari wowe tuziranye cyane abandi ushobora gusanga bagira ubwoba bwo kubivuga nabyo bibamo oya kugira ngo wenda wumve ko atari jye genyine wenda nawe nicyo kibazo cyose byagenze uko urebye yari timu y'abantu barenga 30 yego na 30 harimo baba petit frère wewe soroba na deva ye soroba nawe nago ni nagakirimo barimo ni soroba barimo ariko njya bubona mu na deva barimo mu tuvlog arimo ubwo ba petit frère we barimo ubwo muri abantu 30 na abandi na barimo iyihe mpamvu rero sasa reka tuyisimbuke tuke kuyivuga cyane ariko nyine tujye tumenya ko turi ku isi aho nta n'umunsi ejo ngomba kuba mara kandi buri muntu wese afite igihe cyewe ariko nanone kwibagira inkingi inzego twe tuvugirwa ngo ibyego bya biti utegesha igitoki kigiye guhenuka yabiti bifite akamaro k'icyo gitoki yego ubwo rero kubona uri hejuru kiwagira ibintu bifatikije kugira ngo uhagarare neza ugororotse n'ibyo nikose ikibazo nange abo nakwibaza mu misa cyose twagiye tubona ibikorwa bitandukanye birimo kuba Kiramani yarakoze ubukwe byo giye mwari mukiri kumwe ava mu guko nabo muri kumwe eh uzuka ashamero kacera suko Kiramani akora ubukwe gena n'amazi umwaka nkorana na Nyakso Kera. Kiramani duherukana za boro zimwe zo gukubita abasani mayahati gitangira izo episode ya mbere gitangira mayahati nahanga byagararishye za boro zo kwitaga abasani bayago nabande zimwe zo kujya inkone turi mu ishyamba neza yego ubwo icyo gihe tutanya kubona ngo yakoze ubukwe ngo bwa miliyoni ngo 30 ibyo bivaho hashize iminsi tubona inkundura yo kuba ngo yaguze imodoka ngo ibyo bivaho tujya kubona tubona ngo inzu yabagamo ngo ntabwo agomba kongera kuyigumamo tubona nayo yarimutsemo abantu dukubitwa niwe vasi w'umugabo amafaranga ari kuyakurahe amafaranga ari kuyabona ariko sinumva ko yabona kurenza uko abandi bayabona ko hari abakoze tuzi banahe amafaranga menshi cyane ariko siko ariko barahindura barimuka buri munsi kuko barahindura amamodoka ariko wenda buri muntu wese afise ubujya agomba kubaho ako ibyo byabaye nagikorana nawe ndi ku musamariya ndanamushimira cyane mu kuri ingofero yaranyubatse yego yaranyubatse ntacyo yitayeho
aharanira inyungu nako sigegeje nayo batsi batsano beshe aharanira inyungu zabo bagakubaka kubakeneye kugira ku nyungu yawe atanyungu inda gukeneyemo apana babande mukubitana sho ari uko bagushaka bagukeneye kubungura kubazamura cese bagukeneye inyungu bayibona kora kuwe nta kintu ari ukeneye kubafasha yego abantu bahise batangira kwibaza ngo kiramani kuba yashwa n'abakinye be nyuma tukabona ari kujya wenda garagaza wenda imitungo wenda y'amafaranga nahenze cyangwa se gukora ubukwe bunahenze ibyo ni ya bitumye wenda ari byo arimo gushwanisha abakiri abakinye we nawe cyari cyane ko nibaze tuzi ko mu rundi wenda hari urwego ashaka kugeraho n'amafaranga wenda arabona kugira bigereho ariko tukabona ko kiramani we hari urwego amaze kugeraho rw'amafaranga bati ashaka gusanga arimo kubyazamo inyungu abakiri abakinye be mu gihe ubona nyungu barimo kubiboneramo so magambo make nta muntu washwanye nawe nta muntu washwanye nari nkuko nawe wabona bihindutse utazi uko byagenze yego kagira gutyo kavika mu gitondo gasanga cano yawe ikikoraho ndi munyamaguru kibaza yagiye umuntu kizeho gute bivuga ngo nuko byakubayeho nawe twese nuko byagenze ariko reka tureke kubirandira cyane kubera ko style mu bo akora nabo bose izo modoka n'izo nzu ntago ariko barazubaka kandi wenda duherebe kuri Sorobana Devo watangiriye rimwe gurumva sigiye kwibaza soroba nawe dutavumva havuye ati filime zari ko ziri kurebwa na miliyoni muranyuzwa niki ndo soroba yego yamuje nawe afite igikabyo cyane niyo muntu wundi nabonye gusa njya mwibuka aramubwira ati ariko ibintu bya filime aho kujya ubitindaho cyane soroba ha gaciro ducyafite ariko ducyafite twishimamo duha gaciro aratugihamo nubwo abantu benshi bamushinza ubwiyemezi Mm. Ndiye musane ngo uyemera nakina ngara ntazina ngo byadandaragira kuko stire ngo ashobora ko yitwara nk'umuntu urenze bansa bakira mane banyakiso bose. Na abantu rero cyo tuvuga n'abafana babimbwira. Yego. Sinzi nawe ni buryo bibona. Aya nibyo tariko ra mutipe nubundi agira amakaro nyine abantu bamwangira benshi banamugayira nyine nka kuvuze. Ko kumva ko nyina ashaka kwiremereza cyane. Nageze mu bice. Wowe musane ugaragaye. Kandi ashaka no gushyiramo ingofero akayigezamo asa gashyiramo n'agapfukamunwa. Watagira umuntu umubona. Ntete z'umukara. Watagira umuntu umubona. Icyo nshaka kugira ngo kano kanya tugane cyangwa se nibaze. Nago byabaye kwa kiramani gusa. Uyu munsi yo nkundura yaramanutse. Abizwaga ko ari abakinnyi bemona bamwe batangiye gushinga amacano. Bose hafi ya bose karukanya afite amacano. Kona no kuri mitutu bigeze kugiramo akantu kono niba ari sample tv ari ya mitutu arya oya ahubwo mitutu we n'usubize ko ari muri kiramane bigeze kuba makantu kaga fayo kono batandukana ajya gushinga boro yo barakora bongeye gusura na nyuma burije yego no sample tv nago yari ya kiramane sample tv ni yari mu kameramane wa mitutu ariko basa nk'abaye sangije kuri mitutu bari mufashamo gonyine nabo baje kugira ibyo badahurizaho mupete taragenda kano kanya ndakeka akorera noza crema natandukanye na mitsutsu mitsutsu bafise undi mukamera mahandi yaca no mupete yasagenda yijyana ubwo mitsutsu yaragiye nabitwa ba Micky nabo baje kubona bashinga amacano batangiye kuvuga ko batagiye gutangira kujya bikorera mbona witwaga Regis nawe yatangiye kujya uzi imbaraga na Micky ejo bahongera bahuza imbaraga na Gaburiyo utamenya ubwenge naje gusanga abantu turi abantu yego ushobora kubona wanjye neza n'umuntu ariko icyumba muri ko murajyama mwari kiwe gerageza uburyo nawe washaka icyawe kuko sometimes muragubwa ati nyonga tako nubwo ba nijoro cyo mu gacanke se mugapfakana gato kwaza hano uri niyo wanje uravuga iki kandi ubwo wenda usanga kugira amakarajemo n'isima wari ufitemo uruhare kuko kubera ko yitwa kariwe nashaka kubwira ati komeza hayi kwita ugenda eh uburana uragenda Uyu munsi none nshobora kuba nibaza ibi bintu Micky akirana Regis byose byaba ari pranka nkuko ari za pranka nabwo tujye tubona bategura pranka by'uko badakundana so bo bino bo rero byo muri show bize akenshi buriya ibyo tubona n'umunsi si byo tuboneje yego hari araga posta na naye mbonye ko mukobwa araho ya posta ngo gukintu cya mbere kibaho ngo ubusani ngo n'uburaya ngo birajyana ubusani Nuburaye. Nuburaye. Ni no gusambana tu. Yego. Ibyo ni bya mbere ngo bijyana ubundi. Ukibona hiti guhonye no gubonye n'umusambanye. Impamvu remese nkavuga ko kantu. Uno munsi umukobwa wese nakina kugira ngo nyene maze kuba kizina nifuza. Umukobwa wese nakina bwati ngo ino dukore tube dukora akantu kameze ukuntu nuko arabyemera.
kandi nabyemera kaza tugakora akantu sitse tuzakora akantu bisa nkaho turi share na shusha birarangira rutangiye kujyamana tumara kujyamana turi kantu ko dukundana ariko tuzapfa kantu gato cyane gakosa gato n'undi rutanuka tubifate nkaho nacyo kimwe twaduhuriye cyo kibire cyo cyabasana cyitse twandagazanye abasane mutandukana umunsi umwe mugabifatana nkaho nacyo kimwe mwaramuhuriyeho mukobwa ajya kwitangaza ko gutuka kubabyeyi naho umuntu kubabyeyi nabagira ngo mwahuriye mu kabare musangirira mu kabare kare mwana afashe umwanya munini mukirami n'imitwe yacu mujyamana mukene mugira iki mugira iki mubesha abantu mubona mukora amafaranga ugi neze uwo ngo nuza ujya Titi na Nyambo ngo umwana mwayabaza gupfuye akantu gato ndibabireyo Micky&Regis amadega yego bo amadega baho buri munsi uri munsi miriraka ejo bakiyunga umunsi bagakubitana ejo bakiyunga bande bari ya Micky&Regis bihoraho ariko njyamona Regis agira n'umujenye bihoraho cyane arakaboro ga pranka sinzi niba urakabonye ageze gupostinga ntuza Regis Micky aravuga ngo yabiboneye undi mugabo ngo ugiye kumukorera igikorwa ngo muri Amerika Regis ufatanyije ngo ngiye kukuniga ngo nayo aragiye ngo nanjye ngende ugiye kunigira ngaha amutuka ku babyeyi yaka bora no agafashe nka pranka kandi kare akantu kaje riyo kare kanyako kugira ko bari muri mu misi ya pranka abantu bakabonye abafashe nka ari pranka kandi umuntu wagafashe kare ka video yari umuntu yari hafi mu nzira bisanzwe abona bari mu misere tubavuga ati kafata video mikavuga ati je tumu diaspora nyina bivuga nka ari blog kuje ko none wonda dasanga mwizera n'iki ati gikobwa ubuntu byanyabyo bavuga ati kuna kugize umusani aba diaspora bari barakubare bakuzi nta gushaka kuri cano yange barakumenye ngo giye gukorana ngo bukwe ibintu byanjye wari ibiki amufata mwizo ngiye ukuniga komite nshika igihugu ngo nayagona we yagicitse nagiye amagambo yavuga kuri parking mwaje kugura parking byarukuri aramutuka ku babyeyi bitutse bya danje niko kano uko naye senga tano ryo nkabice nakabonye ku Instagram cyo bunda yuko mwese mbisanisha no buryo maze iminsi mbaze ugata yene pranka nyene nkaye fashe nka pranka ariko nijo wewe kuki udakini wakata naye ngushaka umukobwa naye wiyungaho nkuko uyu munsi Titi nawe afite uwo yiyunze nahanje ubwo wasanga tubirimo ushaka kumuna wiyunga avuga ati umureka nanjye mugigire ikibazo rero ana kuko nagiye keshi nkore ibintu bisa n'iby'abandi nibimpire nanjye ubwo ngubwo nawe muzambona mu isura yanjye nshashe kuko ibyo niba Titi yabikoze niba Regis yabikoze niba bajo nuza General Binda na Shakira bose ko arabikora bagiye babiri babirabirabirabiri ko mabona badufenka mwana cyatune niko turiko turacuruza uko mukora gaca no ngo mukora shanga vlog ngo nuza ngo kumazi ngo he hahita hashe cyagiye yacu nirazamutse nibirazamutse azamuye cyane byiri cyarimwe nize mara kugera zigera bwa rukundo bashatse bavuga ibyo twashaga tubigeze ukundo ushaka waranye ko bamaze kugera bashaka biko birajya ahubwo twese kwatuberera ndabana kwa karabutoni naho filimi iri kugenda ikendera mana buri yerega ndo mu Rwanda ega nta sinema zari zo mpamvu ngiye mpakubwira ngo ngiye suko na filime nimwe mu Rwanda ndeba narebaga karabutoni naho nyine ikintu nireberaga wagiye nkundo umuntu kina ibintu kuko nabyanya nta bintu birenze bibitegwa no mu Rwanda bakina ahubwo akujya ngo ndebere ibyo bintu yitwa ngo yakoze ibintu birenze kandi karatubesha kandi irebere bya bintu by'ubugoki mani irebera kwa captain mu muturanye nireberaga mu CB na Rufosine baje kinamona ni ya Rutemisa ariko nabo nabonye basigaye yameze uko izo mpamvu na hasire bayo umuntu ejo ndiyambaje ngo Nyambo ngo na Aisha ngo ndemo ngo bona ngarenze mu gukina ndabwira ngo na filime Nyambo akina ndigera ndeba na rimwe ava aranuka ngo ndikwiyemera ama mbona Nyambo afite akantu k'igikundiro nyene ni bakunzeho ni bakunze byakora n'eso sinda muzi kare Nyambo nyere tuziranye ariko nazi kwa acting njye ndabizi se Aisha yo ndabizi cyane ko akenshi tuba turi kumwe ubwo naba narebye akina ariko ndamureye shako tari mwiza wenda uko agaragara ariko azi gukina Aisha umurebye basukijije ukagira ukagarukiza ngamu kumureba hakuno ngire hasi ukijije shatu kibaza kijamo kwasoje kumureba ugejeje kumukonda nawe Nyambo ugomba kumanuka mpaka Nyambo ariko nawe rega nese Nyambo kuri kamera cese ku ifoto Nyambo zo busanzwe na difference irimo cyane nibyo bireba aya ni photogenique mukuntu ni harimo difference nini cyane Nyambo muzo busanzwe wamubonye amafoto no kuri kamera ni wamubona uzasanga ubone ko bya bintu kwa kuntu wabifana cyangwa kwa kuntu wabihaga wabona birenze ubone ko ari byo reka muwe nko mu gitondo abyutse ubona uyu munsi bino bintu byitwa ko biri kujya bisenya cano zimwe abandi bakajya kubakira izindi bitagiye kujya bisenya
ino collaboration iri hari hagati y'abantu wende bakina filime nk'uko ubona nka Rufonsi navuye kwa Captain niho abantu bamumenyeye niyo muntu wamuhaye wende cyo nakwita ngo ni cyane we yamwobatse ni basic yenda y'ubuzima bwe cyangwa se ya carrière ye akaba agiye kwikorana. Okay, buriya cyano cyambere n'amafaranga kandi se tuyo akwera amafaranga icyo ni kimwe je ndi gukina kwa nyakisa y'ikeje numbwira kuri amafaranga yo kujya cese yamfasha mu bindi ndaza nakitinje muri boro zawe gusa je kintu cyambere mu buzima nago nigira nibagira aho nakuye chake mbe ni mukeje kwa mu gicu ariko nzibuka ko kujyanira mu gicu nabanje kuba mbakubutaka guri byo nageraho byose nageraho hose nzakomuna kubuza amagaciro umuntu wanyubatse ese uyu umuntu akubona hano eje akakubona hano eje akakubona hano eje akakubona hano byo nibitakaza nibitakaza rya zina rya handi umuntu abayibaza ngo ese umuntu nzamukura inzamu biragabanya abantu kuri wowe babantu bagukunda bakonyujagaraye kuko estire uno munsi je nshura ko ari hano nyenere bakaba amaze kundema mu isura wenda y'umuntu uri seriye ejo njya gukina ku indi boro ndi muntu bazahitama nawe irindi lore abantu bamfanye kwera ko mbaseriye baza kureba boro kwera inkunda nyinase y'abantu baseriye banje ntabambona hariya nagiye gukina wenda ndomuhehese w'ikigogi azahita buri sura bamfatamo batambona hariya ndi n'umukozi wo mu rugo aho nini ugiye kuba mwinshi cyane akenshi uragabanya abantu baragabanuka burano bagufata uruko bagufata uru nabo bagufatira bibaye byiza wagize impanuka ahantu ufokasinga nizo mpamvu utazabona nyakiso ariko uri niwe muntu wa mbere uriya ukitegereza niwe muntu uz'ubwenge ntuzamuhora jagaraye yego niba naje ugwa muha ibyo yifuje arazi muhereze akine yongere ikomeze niwe muhaye ubyubahirije araza zangu utazamubona ngo hariya wapi akose nyakiso nayo wageze muri za free max agakina akavayo akayikubita za kasuka gakina ariko wibukiye ko nyakiso ari muri gasuku yari gasuku nyene nandi yakinaga agiye muri afi max yasukuye sayire ka burundu yagiye muri afi max sendari afi muri afi max yagiye muri nyatu kanago yarabujwe kuba yakina muri gasuku muri afi max muri nyatu hose gakira nago yarabuze uburenganzira bari kumuha ndetse n'amasezerano bagiranye nizo mpamvu nyakiso wewe no twamugira icyitegerezo kubera ko iby'isi ntabwo byirukira cyane kushobora no kumutumira mu kiganiro niba atabyiyumvamo ako kanya nubwo wamuha miliyoni nazo gaturetse nzakubwira nimba mwana cyo ageze zihaye zaba nimburese kasukwe ngo yaramurye ngo ne bari ku muryarya ashaka aramuriye mu pete aramuriye ngo birenze ariko umuntu akurese ara gukora izina bundi bitwaye kuri aka kubaka nta kibazo we nawe umenyera we ubwo ubujye uzajya abandi kubitira izo muri gwe media eh yarakoze mana yarakoze ubona hakorwa iki cyangwa se ubona ugize nk'ubushobozi bwo kwicara wenda muri ministeri wenda y'umuco cyangwa se ishinzwe ubuhanzi umva wasaba iki cyo nasaba kubijyanye na sinema oya kintu cya mbere buriya genya nkurikirana nuzana n'abantu bya tuvugana cyane babatanzania bakora mu bya sinema ikintu cya mbere nasaba kujyana urukundo mu byo turimo simenye ngo no munsi ngo uyu muntu ngo ndamurusha views ngo kanda mwihenureho ahubwo mufashe nawe gira utu views kubera ko ni ukina kumufasha hari abantu babiyiwe bamureba batakureba baziyongera nabo ku iwawe ishuri nago tukimenye zabona ngo ngira views 100,000 ku munsi numve undagira ngo senkane numve ko ndamureze ntabwo murenze babantu senkane bande bashobora gusanga batamureba kanaza tukagirana urukundo babantu senkane bashobora kwiyongera iwiwe nayo bakazaza bari jana akaba ijana 50 icyo cyo nago rya tukimenye Tanzania barafashanya cyane kabisa barafashanya rapeti tukiringa cyane kabisa no muze musaza mu kicece bari inshuti mu minsi ishize twaraganira cyane nkajya ndeba uburyo bafashanye n'umunsi bagakina kuri cano yoyo ejo bagiye gukina kuri cano yoyo bo bagahana n'igihe cyo ku uploading vuga turi umunsi n'ibaro wa uploading nanye za uploading ejo kuko video wa uploading agomba kuba ndimo kwa uploading ngufasha gusharinga ahantu hose muri community ahantu hose nanye nka uploading ejo ufite umwanya ko bimfasha nuko ngo babanye zo mpamvu tuzabona abafa kubura byose yego uvuga iki ku bantu bavuga ko filme no muri zo mu Rwanda ari theatre nubundi nkuko bagiye bivuga ni sosi theatre filime okay filime uko bajya kurebuka reba nubundi ni ibintu bikinirwa ahantu hamwe kuko bavuga ati iyi scene iragomba kuba ifite iminota 10 nabuhanga burimo ngenda gatira kamera nyene ni tyabwo sina theatre wode nibiganira theatre iri mu buhanga ko theatre baba bicaye bakabanza bagategura ibyo bari buze gukina kuhure ni ikigano no kugenda ni parole ga settinga kamera ugiye guhura nuri yaga mugiye gupfura mukobwa muyaranje mu bifimi na 5
Uriya nawe n'umugabo wa kera nawe aza kuza avuga ati bari abantu mwafiki. Namuze muze kwibura na 5 kugira ngo aze kumenya icyo mwapfa. Nuti 10 yo kwa prodinga bikwiye. Ibibonetse. Filime ibonetse. Izo mpamvu rero ako ni ubushobozi bukeya mana. Kuko ninyenera gukora boro zakiramo nkavuga ati muri script nanditse ndakiramo etage nyire mu kibuga cy'indege nyire mu modoka irenze nyire mu iki. Ibyo bintu kugira ngo mbibone bizansaba ishoro ifatika. Wareba showbiz zo mu Rwanda canke se ubujyo mu Rwanda turebwa ugasanga amafaranga kugira yagaruze nibibaho. Urumva rero ko ribyoroshe ukana biraguye. Babireba kabireba tabireba nabwo ugafata mu bice yababashije kureba. Si kenshi bagiye babashinja cyangwa se bagiye bavuga yuko ngo hari amaseni mukora koko abari no kuri. Ugasanga ngo hari na seni ngo ushobora kuba mukoze niba ngo umuntu aryamaye n'undi. Ugasanga ngo wari ukuntu ngo munibeta mukabanza mukabikora. Ibyo bintu bivuga iki byo? Je boru ushobora kwibaho cyane kwira ko abakobwa mu Rwanda nabo ubwabo siko abakobwa mu Rwanda kandi cyane muri sinema kenshi bamaze kuraruka uzi ko umukobwa yana gufata ku ngufu se ese ugurumva bakurekera mu cyuma wenda mu gihe kora senenge mujya mu cyumba bakagurukwa gato ya hanze kuri no umukobwa mu cyumba bakagurukwa muri tego saga kamugasoje saga kamugasoje na gaza byara kaza bro byara kaza bivuga ngo hari uburyo bibaho habaye n'abantu wenda ntago no bibona ngo nabwo bibaho eh ntago kugenze nanjye nzumuje ne byabaye bagiye gukina imisere. Mane kwa kundi wagotwa nimba mwiteguye natwe tugiye kuba hano tubanze dufata urugendo rwa runaka kuko arabaje kubasura sange muri mukima mujyanye. Uri kintu bice. Basoje gwa rugendo rwa runaka basanga umujama eh ameze nabi. Utipa tiranje ne wanje. Cyane ko ntabwo habayemo gufata ku ngufu. N'abakobwa bose bari bakuze. Kuba bacu nabo baratse umuriro. Bose ikiza bose babakuze. Eh abakuze kandi kintu cyo n'umukobwa ntago umufasha kumva babishaka. Wabwira iki cyangwa se ni inama wagira abo bakobwa bitwa ko ari bashyashya baza mu bintu bya filime nyarwanda cyane cyane ko nabenshi ari giye baza babakangisha yuko ngo kugira ngo ukine muri filime ngo bisaga baza kuryamana ngo n'umu direct cyangwa senda ngo uzatunganya izo video byo bivuga ko iki akenshi abantu baza abantu baza bikunze baba nabiharaye aza wese kuza uri direct azi kuyoboye sinema runaka gatse sanga mu rugo z'udupange eh mukobwa araza mu mwakira mu gitanda kandi none ko yakuntu byo binaba byumva bishaka n'uko nuba wa mukonfinya ngo ejo mu gitondo zuri kuza kuri tele ngo mpite ngukinisha kandi byo nabikunda yumva kene no kwibera umusaza tuzana kenda kagufi nago wamubwira ngo tuzana twenda dufu ufite ukabisa azambaye uri sex ahubwo mwino mezi zgara magoro ngo nuze ngo nagirika reso shiramo nawe gatagusuza ngo irambabura ati sinjya nyambara giramba burundi ikintu babyize gute kera kitababura none mise aba kugira gitose amba runaka zo cyambara kera kitababura cyagenze gute ubanza ari imico nda twatoye ko bazungu icyo re navuga kuri aba bakobwa wenda babikunza biharaye egwino ukundi ibintu nawe binabiharare ariko ubyitondire kuko na wa muntu akubwiye ati ngwino nkukineshe afite katagote kwanza kukurongora nanone wa mwanya urenze nazaguha Hago mwana wenza za ugwa cyagiye bamugigiye banze kumuha avuga ati kuno mwana ndamuhera hore akine yagira ibiki n'ibiki nze ndeye ko namukonfirim ko ari abantu benshi n'ibintu tubirimo ariko rukeneye no kuyemera gabe so nyana ubiyemera kuba kumva gukora ikintu na sinema cyase ukumva ko urumusani runaka urumusani wo kuyemera mu bantu babone ko urumusani nyine utinyitse eh ko abakobwa nabakira no muntu zituzanya avuga ngo giye ngo ubu ngubu Unamo kwa ngo nabwira ngo kuno konga byanze ko ngumaze ku musane muri babana nyene twavuze. Nyaboneka mutwihanganira ikirere cyaduhindukanye turabona kigiye kuba imvura ariko nabo byabaze kugira ngo twagukore ikiganiro cyacu ariko tugana ku musane nshaka kugira ngo ugire inama abantu muri rusange cyangwa se abakunda filime nyarwanda muri rusange uze no kugaragaza cyangwa se uze kubwira abantu ahantu basanga filime zawe ukora cyangwa se abo bajya bagukurikira muri rusange. Ikintu cy'ambere Okay sinumva ko ari inama nabagira ko nabantu bakuru ugende muto kuri wo abantu rukurikirana uko ngana koze umuntu ukurikirana n'utumuha ni mukuru pa raporo yanjye ahubwo si inama nawe yarege n'icyo namusaba bajye bakucana n'ino bintu batishizemo ko hari ibintu byinshi tubikuramo bishi badufata nk'abantu bakize abantu babasana ikora kutubona cyane ku makamera nta kintu dufise bwo tukora kugira ngo tubashe namwe kubaha ibintu mushobora kwa mwoteramiraho mukabona amasaha akicuma gure nuzabone ndiko ndabikora umve ko ibintu bya mere njabwo ni ufite inkunga watera muri cyo kintu nyinye filime wenda wonkiniye nyinye mu nzu ubone cyajyanye na script nanditse
wandike muri comment ibintu byanyu ngo nubugoje nibubonye nyine ya mukazu ka shambureke niyo nzu nyine nabonye ibintu ukora ngo nubugoje ngo denwa hano akini no boro kandi ngiruza kugira ngo muri nzu ya danje ngo byari sawa kandi nzu usanga uyifite andika muri comment ati nimero yange ngiyi cyakishe utanze nk'utize location imeze neza kora kanu ka danje kuntiza umunsi wa kintu byagutwara ukabona nakoshe ngo kamera mbi kumushaka gufite kamera nziza ufite ubushobozi bwo kuba wanyongereza ngura kamera nziza uje muri comment tujye ugira ibiki kandi twagejeje ibyo dushoboye shyamo support yawe udufashe kwera ko buriya na ubushobozi bwo nta muntu wigira kandi umushobozi wabukeye ko kintu kingana cyose kose kiba gihagije so mbabwira naho imbuga nyine basangaho utuntu twanje reka maze mere ko ku musamara nyakso ko niwe muntu unyesha byose bajya bankujyana kwa nyakso bana kuri cyana YouTube channel yanjye ku giti cyanjye nifuza ko izantunga igatunga n'umujyango wanjye ubwo ni uri umuntu wo kunsupportinga jya ku rubuga rwanjye support jya ko uzaba urashe hitafari ku buzima bwanjye n'umujyango wanjye wahazaza YouTube channel yitwa Murundi Skits fite uru filme twishye nagiye ncishaho fite uru comedy nyana ncishaho nagura buri kintu kuwunda nugerayo n'utakunda ko mujya kunda filme ko biriho Murundi Skits nubwo akandika Murundi TV haza nyene sura yangira za mbere nubwo akareka mu ndi gusa sura yangiza za mbere sura yangiza mbere izindi zose numara kugenda aboroka urawo support nze cyane nuki nakunsura kuri Instagram ne Murundi Mike cyase Mike nubwo ni Instagram nkoresha TikTok naho nuko Facebook naho nuko akenshi nge nkurakoresha ibintu bisa nkaho bisa ariko nibyo byiza aboro rero mugiye mu supporting mwa mukoze cyane kugira ngo nake dutere imbere Muri rangire kwa mwishimiye ndetse mwifuriza kuzagira umugisha mu byo urimo gukora cyane cyane yuko niba dushaka kuba twarahuye bige cyashize ukambira ko hari urwego uyu munsi umaze kugeraho niryo cyo kwishimira kandi nkubwira ngo kuraje mu byo ukora kandi haranira kugira ngo unateze n'imbere ibyo urimo gukora nejo bundi tuzabone nda waguye n'ibikorwa uri muri za Kenya wagiye gukora yewe ndani nibindi bikorwa twabona uri muri Nigeria wagiye gukora nibindi bikorwa nabandi baniga baho bakomeye oya nibagiye kugira ko mfite n'udu project ngiye gukora tuzaba turimo jewe na bene wacu abarundi nzajya zuyenda zishooting agende ngaha naho bashooting izaba ari hariya tubihuze kubyo izazara iseri nziza iryoshye mu minsi mike cyane nandwi hari imbere batarabone zo project kandi z'abantu bakunzwe cyane mu Burundi zatri kuno kuri channel yanjye yego reka tubarekire ko bazakora subscribe kuri channel yawe kandi nize neza ko ari filime bateguye cyangwa se ari ibintu byoheye abanyarwanda cyane cyane n'abarundi ko nabo n'abantu bacu cyangwa se n'abantu dufitanye amaraso nize neza ko bazabikunda ndagushimiye cyane ya makoze cyane ndabashimiye